Yesu Kristo nashimwe. Uyu ni umunsi w'150 dusoma Bibiliya. Uyu munsi turasoma duhereye kuri Zaburi y'115. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Ntaba ari twe Uwiteka, ntaba ari twe, ahubwo izina ryawe aba ari ryo uha icyubahiro, kubw'imbabazi zawe n'umurava wawe. Kuki abanyamahanga babaza bati Imana yabiriye? Ariko Imana yacu iri mu ijuru, yakoze ibyo yashatse byose. Ibishushanyo bandi basenga ni ifeza n'izahabu, umurimo w'intoki z'abantu. Bifite akanwa ntibivuga, bifite amaso ntibirora, bifite amatwi ntibyumva, bifite amazuru ntibinukirwa, bifite intoki ntibikorakora, bifite ibirenge ntibigenda, kandi ntibivugisha imihogo yabyo. Ababirema bazahwana nabyo n'ubyiringira wese. Wa bwoko bw'Abisiraheli we, wiringira Uwiteka, niwe mutabazi wabo n'ingabo ibakingira. Wa nzu y'aba Aroni we, mwiringire Uwiteka, niwe mutabazi wabo n'ingabo ibakingira. Mwabubaha Uwiteka mwe mwiringire Uwiteka, niwe mutabazi wabo n'ingabo ibakingira. Uwiteka aratwibutse, azaduha umugisha. Azaha umugisha inzu y'Abisiraheli, azaha umugisha inzu y'Abaroni, azaha umugisha abubaha Uwiteka, aboroheje n'abakomeye. Uwiteka abagwizanye n'abana banyu, muhawe umugisha n'Uwiteka waremye ijuru n'isi. Ijuru ni iry'Uwiteka, ariko isi yayihaye abantu. Abapfuye ntibashima Uwiteka, cyangwa abamanuka bajya ahacecekerwa, ariko twebweho tuzajya duhimbaza Uwiteka, uhereye none ukageza iteka ryose. Haleluya. Zaburi y'116. Nkundira Uwiteka kuko yumvise ijwi ryanjye no kwinginga kwanjye. Kuko yantegeye ugutwi, nicyo gituma nzajya mwambaza nkiriho. Ingoyi z'urupfu zantaye hagati, uburibwe bw'ikuzimu bwaramfashe. Ngira ibyago n'umubabaro, maze nambaza izina ry'Uwiteka nti, Uwiteka ndakwinginze, kiza ubugingo bwanjye. Uwiteka ni umunyambabazi kandi ni umukiranutsi, ni koko Imana yacu igira ibambe. Uwiteka arinda abaswa, nacishijwe bugufi arankiza. Mutima wanjye subira mu buruhukiro bwawe, kuko Uwiteka yakugiriye neza. Kuko wakijije ubugingo bwanjye urupfu, amaso yanjye ukayakiza amarira, n'ibirenge byanjye ukabikiza kugwa. Nzagendera mu maso y'Uwiteka mu isi y'ababaho. Nari nizeye ubwo navugaga nti narababajwe cyane, nkavugana ubwira nti abantu bose ni abanyabinyoma. Ibyiza Uwiteka yangiriye byose ndabimwitura iki? Nzakira igikombe cy'agakiza, nambaza izina ry'Uwiteka. Nzahigura Uwiteka umuhigo wanjye, ni koko nzawumuhigurira mu maso y'ubwoko bwe bwose. Urupfu rw'abakunzi be ni urw'igiciro cyinshi mu maso y'Uwiteka. Uwiteka ni ukuri, ndi umugaragu wawe, umwana w'umuja wawe wambohoye ingoyi. Nzagutambira igitambo cy'ishimwe, nambaza izina ry'Uwiteka. Nzahigura Uwiteka umuhigo wanjye, ni koko nzawuhigurira mu maso y'ubwoko bwe bwose. Mu bikari by'inzu y'Uwiteka, hagati muri wowe Yerusalemu. Haleluya. Zaburi y'117. Mwa mahanga yose mwe, nimushime Uwiteka, mwa moko yose mwe nimumuhimbarize, kuko imbabazi atugirira ari nyinshi, kandi umurava w'Uwiteka uhoraho iteka ryose. Haleluya. Zaburi y'118. Nimushimire Uwiteka yuko ari mwiza, kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Abisiraheli bavuge bati, imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Inzu y'Abaroni ivuga iti, imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Abubaha Uwiteka bavuge bati, imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Ubwo nari mu mubabaro nambaje Uwiteka, Uwiteka aranyitaba, anshyira ahantu hagari. Uwiteka ari mu ruhande rwanjye, sinzatinya. Umuntu yabasha kuntwara iki? Uwiteka ari mu ruhande rwanjye, arantabara, nicyo gituma nzabona icyo nshakira abanzi banjye. Guhungira k'Uwiteka kugira umumaro kuruta kwiringira abantu. Guhungira k'Uwiteka kugira umumaro kuruta kwiringira abakomeye. Amahanga yose yarangose, mu izina ry'Uwiteka ndayarimbura. Yarangose, ni koko yarangose, mu izina ry'Uwiteka ndayarimbura. Bangose nk'inzuki,
bazima nk'umuriro w'amahwa, mu izina ry'Uwiteka ndayarimbuye. Wansunikiye cyane kungusha, maze Uwiteka arantabara. Uwiteka niwe mbaraga zanjye, ni indirimbo yanjye, kandi yahindutse agakiza kanjye. Ijwi ry'impundu bavugiriza agakiza riri mu mahema y'abakiranutsi. Ukuboko kw'iburyo k'Uwiteka gukora iby'ubutwari. Ukuboko kw'iburyo k'Uwiteka gushyizwe hejuru. Ukuboko kw'iburyo k'Uwiteka gukora iby'ubutwari. Sinzapfa ahubwo nzarama, ntekerereza abantu imirimo Uwiteka yakoze. Uwiteka yampannye igihano cyane, ariko ntiyampaye urupfu. Munyugururire amarembo yo gukiranuka, ndinjiramo nshima Uwiteka. Iryo ni ryo rembo ry'Uwiteka, abakiranutsi nibo bazaricamo. Ndagushimira kuko wanshubije ukampindukira agakiza. Ibuye abubatsi banze niryo ryahindutse irikomeza imfuruka. Ibyo byavuye ku Uwiteka, kandi ni ibitangaza mu maso yacu. Uyu ni wo munsi Uwiteka yaremye, turawishyimiramo, turawunezererwamo. Uwiteka turakwinginze udukize. Uwiteka turakwinginze uduhe kugubwa neza. Hahirwa uje mu izina ry'Uwiteka. Tubasabiriye umugisha mu nzu y'Uwiteka. Uwiteka ni Imana y'imbaraga, ituvushiriza umucyo. Muboheshe igitambo imigozi, mukijyane mu mahembe y'igicaniro. Ni wowe Mana yanjye y'imbaraga, nzagushima. Ni wowe Mana yanjye, nzagusingiza. Nimushimire Uwiteka yuko ari mwiza, kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Zaburi y'119. Arefu. Hahirwa abagenda batunganye, bakagendera mu mategeko y'Uwiteka. Hahirwa abitondera ibyo yahamije, bakamushakisha umutima wose. Ni koko nta cy'ubugoryi bakora, bagendera mu nzira ze. Wategekeye amategeko wigishije, kugira ngo bayitondere n'umwete. Icyampa inzira zanjye zigakomerera kwitondera amategeko wandikishije. Ubwo nzita ku byo wategetse byose, nibwo ntazakorwa n'isoni. Nzagushimisha umutima utunganye, nimara kwiga amategeko yawe yo gukiranuka. Nzajya nitondera amategeko wandikishije, ntundeke rwose. Beti. Umusore azeza inzira ye ate? Azayeshesha kwitondera nk'uko ijambo ryawe ritegeka, kuyitondera nk'uko ijambo ryawe ritegeka. Nagushakishije umutima wose, ntukunde ko nyoba ngo ndeke ibyo wategetse. Nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye, kugira ngo ntagucumuraho. Uwiteka uri uwo guhimbazwa, ujye unyigisha amategeko wandikishije. Iminwa yanjye yatekerereje abantu amateka y'akanwa kawe yose. Njya nishimira inzira y'ibyo wahamije, ngo nyihwanye n'ubutunzi bwose. Nzibwira amategeko wigishije, kandi nzita ku nzira zawe. Nzishimira amategeko wandikishije, sinzibagirwa ijambo ryawe. Gimero. Ugirire neza umugaragu wawe, kugira ngo mbeho nitondere ijambo ryawe. Hwejesha amaso yanjye, kugira ngo ndebe ibitangaza byo mu mategeko yawe. Ndi umusuhuke mu isi, ntumpishe ibyo wategetse. Umutima wanjye ushenguwe no kwifuza. Ujya wifuza amateka yawe ibihe byose. Uhana abibone ariko ari bo bivume, byiyobagiza ibyo wategetse. Unkureho umugayo n'igisuzuguriro, kuko njya nitondera ibyo wahamije. N'abakomeye bicaraga bamvuga nabi, ariko umugaragu wawe nkibwira amategeko wandikishije, kandi nishimira ibyo wahamije, nibyo bingira inama. Dareti. Umutima wanjye wumatanye n'umukungugu, nzure nk'uko ijambo ryawe ryasezeranije. Nagutekerereje inzira zanjye uransubiza. Ujye unyigisha amategeko wandikishije. Umenyeshe inzira y'amategeko wigishije, kugira ngo nibwire imirimo itangaza wakoze. Umutima wanjye urijijwe n'agahinda, nkomeza nk'uko ijambo ryawe ryasezeranije. Unkureho inzira y'ibinyoma, umpere amategeko yawe ubuntu. Nahisemo inzira y'umurava, nashyize amateka yawe imbere yanjye. Nomatanye n'ibyo wahamije, Uwiteka ntunkoze isoni. Nzagenda niruka mu nzira y'ibyo wategetse, ubwo uzagura umutima wanjye. Uwiteka, ujye unyigisha inzira y'amategeko wandikishije, kugira ngo nyitondere kugeza ku mperuka. Umpe ubwenge kugira ngo nitondere amategeko yawe, nyitondereshe umutima wose. Uncishe mu nzira y'ibyo wategetse, kuko ari byo nishimira. Uhindurire umutima wanjye ku byo wahamije, ariko si ku ndamu mbi.
ukebukishe amaso yanjye ye kureba ibitagira umumaro, unzurire mu nzira zawe. Ukomereze umugaragu wawe ijambo ryawe ryasezeranijwe abakubaha. Unkureho umugayo ntinya, kuko amateka yawe ari meza. Dore njya nifuza amategeko wigishije, unzure kubwo gukiranuka kwawe. Vawu Uwiteka, imbabazi zawe zingereho, nizo gakiza kawe nk'uko ijambo ryawe ryasezeranije. Niho nzabona ibyo mbwira untutse, kuko niringira ijambo ryawe. Kandi ntukure rwose ijambo ry'ukuri mu kanwa kanjye, kuko njya niringira kubona amateka yawe. Niho nzajya nitondera amategeko yawe ubudasiba iteka ryose. Kandi nzagendana umudendezo, kuko njya ndondora amategeko wigishije. Nzavugira imbere y'abami ibyo wahamije, ne gukorwa n'isoni. Kandi nzishimira ibyo wategetse, ndabikunda. Kandi nzamanikira amaboko ibyo wategetse, ndabikunda. Kandi nzibwira amategeko wandikishije. Zayini Wibuke ijambo wasezeranije umugaragu wawe, kuko wanyiringije. Iki ni cyo kimara umubabaro mu makuba yanjye no mu byago byanjye, ni uko ijambo ryawe ryanzuye. Abibone bajya bankoba cyane, ariko sinteshuka ngo mve mu mategeko yawe. Uwiteka, njya nibuka amategeko yawe ya kera, nkimara umubabaro. Uburakari bwotsa buramfashe, ntewe n'abanyabyaha bareka amategeko yawe. Ari amategeko wandikishije abereye indirimbo zanjye mu nzu y'ubusuhuke bwanjye. Uwiteka, njya nibuka izina ryawe nijoro, nkitondera amategeko yawe. Iki ni cyo nahawe, ni ukwitondera amategeko wigishije. Heti Uwiteka niwe mugabane wanjye. Navuze yuko nzitondera amagambo yawe. Njya ngushakisha umutima wose kundebana urukundo, umbabarire nk'uko ijambo ryawe ryasezeranije. Njya ntekereza inzira zanjye, ngahindurira ibirenge byanjye ku byo wahamije. Ngatebuka sintinde kwitondera ibyo wategetse. Ikigoyi cy'abanyabyaha kirambohaboshye, ariko sinibagirwa amategeko yawe. Mu gicuku nzakanguka ngushimire amateka yawe yo gukiranuka. Bana n'abakubaha bose, n'abitondera amategeko wigishije. Uwiteka, isi yuzuye imbabazi zawe, ujye unyigisha amategeko wandikishije. Uwiteka, wagiriye neza umugaragu wawe nk'uko ijambo ryawe ryasezeranije. Ujye unyigisha guhitamo neza no kumenya ubwenge, kuko nizera amategeko yawe. Ntarababazwa narayobaga, ariko none nitondera ijambo ryawe. Uri mwiza kandi ugira neza, ujye unyigisha amategeko wandikishije. Abibone bajya bandemera ibinyoma, ariko njyeweho nzitonderesha amategeko yawe umutima wanjye wose. Imitima yabo ihonjotse nk'ibinure, ariko njyeweho nishimira amategeko yawe. Kubabazwa kwangiriye umumaro, kugira ngo nige amategeko wandikishije. Amategeko yo mu kanwa kawe ni ay'igiciro kuri jye, kiruta iby'ibice ibihumbi by'ifeza n'izahabu. Yodi Intoki zawe nizo zandemye, nizo zambumbye. Umpa ubwenge kugira ngo nige ibyo wategetse. Abakubaha bazandeba bishime, kuko niringira ijambo ryawe. Uwiteka, nzi yuko amateka yawe ari ayo gukiranuka, kandi yuko umurava ari wo waguteye kuncisha bugufi. Ndakwinginze, imbabazi zawe zimara umubabaro, nk'uko ijambo ryawe riri wasezeranije umugaragu wawe. Ibambe ryawe ringereho kugira ngo mbeho, kuko amategeko yawe ari yo munezero wanjye. Abibone bakorwe n'isoni, kuko bandenganirishije ibinyoma, ariko njyeweho nzajya nibwira amategeko yawe. Abakubaha bampindukirire, kugira ngo bamenye ibyo wahamije. Umutima wanjye utungane mu mategeko wandikishije, kugira ngo ne gukorwa n'isoni. Kafu Umutima wanjye ugushwa isari no kwifuza agakiza kawe, ariko niringira ijambo ryawe. Amaso yanjye amarwa no kwifuza ijambo ryawe, nkivuga nti uzamara umubabaro ryari, kuko mpindutse nk'imvumba y'uruhu iba ku mwotsi. Ariko sinibagirwa amategeko wandikishije. Iminsi y'ubugingo bw'umugaragu wawe ni ingahe? Uzasohoza ryari iteka ku bangenza? Abibone badakurikiza amategeko yawe bandimiye amashya. Ibyo wategetse byose ni umurava. Bangenjesha ibinyoma ntabara. Bashigaje hato bakandimbura mu isi. Ariko sinareka amategeko wigishije.
unzure nk'uko imbabazi zawe ziri, kugira ngo nitondere ibyo akanwa kawe kahamije. Ramedi. Uwiteka, iteka ryose ijambo ryawe rihora mu ijuru rihamye. Umurava wawe uhoraho ibihe byose. Wakomeje isi igumaho, amategeko yawe niyo atuma byose bibaho uyu munsi, kuko byose bigukorera. Iyaba amategeko yawe atari yo munezero wanjye, cya gihe mba nararimbuwe n'umubabaro wanjye. Ntabwo nzibagirwa amategeko wigishije, kuko ariyo wanzurishije. Ndi uwawe nkiza, kuko ndora amategeko wigishije. Abanyabyaha bajya bantegerereza kundimbura, ariko nzita ku byo wahamije. Narebye yuko ibitunganye rwose byose bifite aho bigarukira, ariko amategeko yawe ni magari cyane. Memu. Amategeko yawe nyakunda ubugeni, niyo nibwira umunsi ukira. Ibyo wategetse bituma ndusha abanzi banjye ubwenge, kuko bihorana nanjye iteka. Mfite ubwenge buruta ubw'abigisha banjye bose, kuko ibyo wahamije ari byo nibwira. Ndajijuka nkarusha abasaza, kuko njya nitondera amategeko wigishije. Njya ndinda ibirenge byanjye inzira mbi zose, kugira ngo nitondere ijambo ryawe. Simva mu mateka yawe, kuko ari wowe wanyigishije. Amagambo yawe aryohereye ubu bugeni mu nkanka zanjye, arusha ubuki kuryohera mu kanwa kanjye. Amategeko wigishije ampesha guhitamo, nicyo gituma nanga inzira z'ibinyoma zose. None ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge byanjye, ni umucyo umurikira inzira yanjye. Nararahiye ndabikomeza yuko nzitondera amategeko yawe yo gukiranuka. Ndababazwa cyane Uwiteka, unzure nk'uko ijambo ryawe ryasezeranije. Uwiteka ndakwinginze, wemere amaturo y'akanwa kanjye ava mu rukundo, kandi ujye unyigisha amateka yawe. Ubugingo bwanjye buri mu kaga iteka, ariko sinibagirwa amategeko yawe. Abanyabyaha bajya bantega ikigoyi, ariko sinyobe amategeko wigishije. Ibyo wahamije nabyendeye kuba umwandu wanjye iteka, kuko ari byo byishimo by'umutima wanjye. Kiza umutima wanjye ku gusohoza amategeko yawe iteka ryose kugeza ku mperuka. Sameki. Nanga ab'imitima ibiri, ariko amategeko yawe ndayakunda. Ni wowe bwihisho bwanjye n'ingabo inkingira, niringira ijambo ryawe. Mwa nkozi z'ibibi mwe, nimuve aho ndi, kugira ngo nitondere iby'Imana yanjye yategetse. Umbere ubwishingikirizo nk'uko ijambo ryawe ryasezeranije, kugira ngo mbeho ne kuzakorwa n'isoni n'ibyiringiro byanjye. Undamire nzaba mu mahoro, njye nitondera amategeko wandikishije. Wasuzuguye abiyobagiza bose amategeko wandikishije, kuko uburiganya bwabo ari ibinyoma. Ukuraho abanyabyaha bo mu isi bose nk'inkamba, nicyo gituma nkunda ibyo wahamije. Umubiri wanjye uhindishwa umushyitsi no kugutinya, kandi ntinya amateka yawe. Ayini. Njya nkora ibihura n'amateka y'ibyo gukiranuka, ntundekere abampata. Wigwatirize yuko uzagirira neza umugaragu wawe abibonewe ku mpata. Amaso yanjye amarwa no kwifuza agakiza kawe n'ijambo ryawe ryo gukiranuka. Ujye ugirira umugaragu wawe ibihwanye n'imbabazi zawe, kandi unyigishe amategeko wandikishije. Ndi umugaragu wawe umpa ubwenge, kugira ngo menye ibyo wahamije. Igihe gikwiriye cyo gukora k'Uwiteka kirasohoye, kuko bahinduye ubusa amategeko yawe. Nicyo gituma nkunda ibyo wategetse, nkabirutisha izahabu naho yaba izahabu nziza. Nicyo gituma nibwira yuko amategeko wigishije yose atunganye, kandi nanga inzira z'ibinyoma zose. Ibyo wahamije ni ibitangaza, nicyo gituma umutima wanjye ubyitondera. Guhishurirwa amagambo yawe kuzana umucyo, guhabaswa ubwenge. Nasama akanwa nkahagira, kuko nifuza amategeko yawe. Unkebuke umbabarire nk'uko umenyereye kubabarira abakunda izina ryawe. Ujye utunganya intambwe zanjye mu ijambo ryawe. Gukiranirwa kose kwe kuntegeka. Uncungure ne guhatwa n'abantu, kugira ngo nitondere amategeko wigishije. Umurikishirize umugaragu wawe mu maso hawe, unyigishe amategeko wandikishije. Amaso yanjye atembyemo imigezi y'amazi, kuko batitondera amategeko yawe. Tsadi. Uwiteka uri umukiranutsi, amateka yawe aratunganye. Ibyo wahamije wabitegekesheje gukiranuka n'umurava nyakuri.
ishyaka ryanjye rirandimbuye, kuko abanzi banjye bibagiwe amagambo yawe. Ijambo ryawe ryaravugutiwe cyane, nicyo gituma umugaragu wawe ndikunda. Ndoroheje, baransuzugura, ariko sinibagirwa amategeko wigishije. Gukiranuka kwawe ni ugukiranuka kw'iteka ryose, amategeko yawe ni ukuri. Agahinda n'umubabaro biranteye, ariko ibyo wategetse ni byo munezero wanjye. Ibyo wahamije ni byo gukiranuka iteka ryose. Umpe ubwenge kugira ngo mbeho, ntakishije umutima wose Uwiteka nsubiza. Nditondera amategeko wandikishije, ndagutakiye nkiza. Kugira ngo nitondere ibyo wahamije, njya nzinduka umuseke utaratambika ngataka. Amagambo yawe niyo niringira. Amaso yanjye abanziriza ibicuku, kugira ngo nibwire ijambo ryawe. Umva ijwi ryanjye nk'uko imbabazi zawe ziri, Uwiteka unzure nk'uko iteka ryawe riri. Abangenjesha igomwa baregereye, bishyize kure y'amategeko yawe. Uwiteka uri bugufi. Ibyo wategetse byose ni ukuri. Uhereye kera namenyeshejwe n'ibyo wahamije, yuko wabikomeje iteka ryose. Reshi, ita ku mubabaro wanjye unkize, kuko ntibagirwa amategeko yawe. Umburanire uncungure, unzure nk'uko ijambo ryawe ryasezeranije. Agakiza kari kure y'abanyabyaha, kuko batarondora amategeko wandikishije. Uwiteka, imbabazi zawe zirakomeye, unzure nk'uko amategeko yawe ari. Abangenza n'abanzi banjye ni benshi, ariko sinteshuka ngo mve mu byo wahamije. Nabonye abava mu isezerano ndabinuba, kuko batitondera ijambo ryawe. Ita ku rukundo nkunda amategeko wigishije, Uwiteka unzure nk'uko imbabazi zawe ziri. Indunduro y'ijambo ryawe ryose ni ukuri. Amateka yawe yo gukiranuka ahoraho iteka ryose, hadasigaye na rimwe. Shini, abakomeye bajya bangenzereza busa, ariko amagambo yawe niyo ahindisha umushyitsi umutima wanjye. Nishimira ijambo ryawe nk'ubonye iminyago myinshi. Nanga ibinyoma byanga urunuka, ariko amategeko yawe ndayakunda. Uko bukeye ngushimira karindwi amateka yawe yo gukiranuka. Abakunda amategeko yawe bagira amahoro menshi, nta kigusha bafite. Uwiteka, njya niringira agakiza kawe, kandi ngakora ibyo wategetse. Umutima wanjye ujya witondera ibyo wahamije, kandi mbikunda rwose. Njya nitondera amategeko wigishije n'ibyo wahamije, kuko inzira zawe zose ziri imbere yawe. Tawu, Uwiteka, gutaka kwanjye kukwegere, umpe ubwenge nk'uko ijambo ryawe ryasezeranije. Kwinginga kwanjye kujya imbere yawe, unkize nk'uko ijambo ryawe ryasezeranije. Iminwa yanjye ivuga ishimwe, kuko unyigisha amategeko wandikishije. Ururimi rwanjye ruririmba ijambo ryawe, kuko ibyo wategetse byose ari ibyo gukiranuka. Ukuboko kwawe kube kwiteguye kuntabara, kuko nahisemo amategeko wigishije. Uwiteka, njya nifuza agakiza kawe, kandi amategeko yawe niyo munezero wanjye. Umutima wanjye ubeho kugira ngo ugushime, amateka yawe antabare. Nayobye nk'intama izimiye, shaka umugaragu wawe, kuko ntibagirwa amategeko yawe. Imana ibahe umugisha rero, mukomeze mugire weekend nziza, tuzakomeza ku munsi w'ejo.